Ladies and gentlemen, put your hands together for Kapi. Bamwita ngo Kapi Rwanda. Kapi ni Mario Kapi. Sasa sura cyacuranga bro umva nishimiye kwa mwaje, thank you so much girlfriend wanjye wakoze, ariko ikintu cyambabaje hajemo junior giti kandi papa yambwiye ko nzagera ikirenge mu kirebe ikirenge afite. Yeah, that's fine. Ibintu mvuze byumvikanye, sibyo? Kandi Rufendeke ngazagera ikirenge mu Rufendeke yambara kane. Okay, hari umuntu ukeneye kumenya size yanjye? Hari umukobwa ukeneye kumenya size yanjye? Size murabyumva? Yeah, size mfite 42 ngaye bazikunireshya. Inkweto yanjye ni ndende. Ariko please nimumfate nabi ngo ni ibishe. Ibisha bavuga ibi no ntago aribyo nshatse kuvuga cause like in Rwanda naje gusanga mu yango nta muntu atagiha yago arakimuha kwisimba aragitanga ikiganiro nta natabitanga. Oya muyanga mbabarire ndabiza arikunde bariko yihangane, that's fine. Okay, muyango sibyo atanga buri kimwe sibyo navugaga ikiganiro please, ariko mostly hari ikintu cyanangaje tap and go. Je ntayo nazanye cause I have mine. Mfite imodoka yanjye ariko tap and go. Ubundi is to tap and you go. Sibyo? Cause nje nagiye ku ishuri. Ndataha ngera i Kigali nsanga ni tap and you go. Then kuko ngenzi cyongereza ubwo mubwire nimba nyizi. Naratapinze Nyabugogo naratambitse mita ngenda nyine is tap and go. But I don't know kuntu mutapinga and you go, you sit and you nyine uragenda ugatapinga ukicara ugategereza agashimira 5 kandi is tap and go. Uriya mushinga wapfuye na that's why mama mashi umushinga warapfuye. Saze ari umuntu uri kunyuma mashi nta kintu dupfa bro sibyo. Anyway, tap and go ndacyayigarukaho. Nje ndi software engineer nyine nkora ibintu by'ama soft cyane sibyo. Umuntu wayikoze ndamushima by the ko yakozwe n'umuhungu. Iza gukorwa na Shadibu cyangwa Slay Queen. As we know, you tap nyine kagasona tu. Iyo yaba ari Shadibu wayikoze. Nyine urabizi mu programa atanga commande nyine. Wari kuzaza utapinga toto kagasona wakinjira kajya kumva mu kajwi keza se sheri ntago uri mu katipu. That's Shadibu yakoze tap and go. Anyway, buriya ibintu byo gukoronizwa byarambabaje cyane. Gukoronizwa tuzi ko mu Rwanda twarakoronijwe by the way, twakoronijwe n'ababirigi ndetse n'abadage. Buriya ngo na Afghanistan we nagari no oya junior se ko ntabyo yize kuba yibeshye si byumvikana se. Hoya ntabwo byose byagutungura. Oya no hari ibintu batwanduje hari ibintu bagiye batwanduza ugasanga iyo twivugishwa Ikinyarwanda murakoze. Okay, amazina yanjye nagiye kuvuga ko singoma kanya. Okay, reka niyite wenda Muheto Divine. Murakoze nitwa Muheto Divine. So tuvangamo ibyo byongereza. Ibaze natwe noneho iyo tuza gukoloniza nka Amerika bavuga icyongereza nabo bakavangamo Ikinyarwanda. Twakire Joe Biden. Thank you His Excellency. You're welcome. We are going to discuss about the troubles in the world. Joe Biden. Thank you so much. I don't know what's happening. But I don't know what we can do, but we're going to try and just push back together with other countries like Rwanda. Okay, but His Excellency, we have other troubles in our country. Poverty. Thank you. Poor Sharukan, I don't know how can we do this. But each country has their inyogo, that's fine. Inyogo, But Joe Biden, you're not going on the point. But try to give us the final solution. Poor Shawan, I don't know what we can do. But Ndagaski, I don't know what we can do, but this we can make it. Thank you so much, Mama Mashi, by the way. I'm not a Chokori ikintu nakundiye audience yaje kabisa murasobanutse. Mostly Patino, thank you for you. Mwakoze mwese rumaga n'igisigo cya gishyashya narakibonye harya bakita ngo bakita gisimenti. Ndibeshya deno. Naguri ukizina ariko afite igisigo gishyashya mujye kuri
kuri YouTube mu gisearching bado nanamamajwe ari mu like nka 2K yonyina nkyura nta kure. Anyway, ngarutse muri mode yagiye agahinda. No, ikintu cya mbere cyambabaje, sibyo? Tuzi ko ibi bihugu turi kubona nyine hanze ahangaha, iyo ikintu giteye imbere gishinga indi company, ugasanga nka Sina Gerard afite ikigo cy'amashuri, sibyo ra? Nuko yateye imbere. Noneho njya nibaza, Burarirwa nayishinze ikigo cy'amashuri nk'ibisanzwe. Tuzi ko ubundi ikigo cy'amashuri iyo amashuri agiye gutangira baramamaza. Burarirwa nayo yashinga ikigo. Izina ry'ikigo ni Burarirwa Nursery Primary and Secondary School. Bajya bahera nasari kandi umwana ugomba kujyamo agomba kubeje imyaka 18. Muri nasari ubwo nyine nugera ku myaka 18. Kwamamaza. Ese wabimenye? Ese waba ufite umwana akaba ari nyanda mu kunywa? Muzane tumufashe, dufite abarimu babizobereyemo, harimo DJ Brian Yakamwana, tutibagiwe Rusine na Mugisha. Iryo ni itangazo. Amashara cyane. Noneho uko nuko amaza tuzi ko bundi iyo umwana agiye kujya ku ishuri habaho gushopinga, at the first day bagiye gushopinga, mama nyine amakaye nyine iki. Burarirwa nawe azajya gushopinga, azajya mama ndabona hariho peti misingi waziguze, ati ndabona nase mama waretse Knowless, ati oya Knowless oya azagusindisha ubuse Knowless byadusaba kuvugana na Kina Music mwana wihangane. Akata hari umuntu mamagara mwita umwana wa Mpyisi nawe azajya kwiga muri Burarirwa. Ugasanga umwana wa Mpyisi ahamagaye wa mwana wagiye gushopinga, allo papa no umwana wa Mpyisi tugiye kuvugana kandi ubuke ku kondom na byeri bijyana, ati allo none se Mpyisi basi yakuguriye byera, ati wahora n'iki yamaye n'igitabo cy'intambara ikomeye use niba zanyirukana Bibiliya muri Burarirwa zirazira. Barakwirukana iyo bagufatanye Bibiliya. Noneho tuzi ubusanzwe iyo habaho gushopinga tuzi ko habaho amasembo mu bigo bisanzwe bakareba abatebeje, directeur nawe azaza kuri asembo ya Burarirwa mu gitondo. Mwaramutse, ninde utasinze? Ninde doye ndebe utasinze witumwe mumbwira witumushakire utasanze. Animate nshakira umuntu utasinze aho ngaho. Ikindi dufite gahunda, hari Burarirwa y'Umusanze zadusura, dushakira umwana w'umusinzi kurusha abandi uzadufasha kuvuga n'umuvugo, ababyeyi bazadusura aho ngaho ni kuri asembo, sibyo? Noneho tuzi ko abana bakora amakosa, kandi iyo bakoze amakosa bagira gute? Junior ntago wize barabirukana. Muri Burarirwa naho habamo amakosa please. Ugasanga umwana muri Burarirwa ikintu bamurega, bamutumye umubyeyi, ati ro mubyeyi rwose umwana we yaratunaniye, dore uri atari muzima, dore n'ubu ntiyasinze, abandi baba basize batari kugwa, ariko umwana we reba ukuntu ameze, reba nizane, reba uri atari kugenda neza. Kandi ikindi uyu mwana we jone twaramufashe byeri zaramuna, reba igembwe cya mbere wagize angahe kuri Mitsingi, Petit Mitsingi yagize 70. Aha reba kuri Knowless amanota afite cyane rero. Ati uyu mwana ikindi rebe jone twamufatanye mu bigage. Okay, wenda yaragiye gushaka gusinda, reba twamufatiye mu kigage. Iryo ni kosa rya kabiri. Aho ngaho ni mu makosa, si tubizi ko bibaho. No tuzi ko mu bigo bisanzwe aho ngaho ni mu makosa please, ko abakobwa beza bari bana bajya mu manamashyi kugira ngo ka motivation kiyongeze byo. Oya ariko nagomba kunda ariko mbakunda mo cyane bitewe n'imiyo kizigasa byumvikana. So rero tuzi ko mu bigo bisanzwe habaho gusura, ibindi bigo bigasura, habaho inama z'ababyeyi, sibyo? Noneho ugasanga habaho inama y'ababyeyi, wa mwana w'umusinzi kurusha abandi yabonetse. Murakoze nka directeur amfite igitekerezo. Ubwo ababyeyi n'ubundi baza mu nama bari kunywa, bari kugenda banywa. Mfite igitekerezo nge numva twakora umushinga wo kubaka inzu. Bakagira ku mushinga wo kubaka inzu ababyeyi basinze, papa akabaragurutse ubwo nanjye nagiye. Murakoze ngewe kuri cyo gitekerezo cyo kubaka inzu bitewe n'ukuntu mituweli zahenze, ndetse bakaba baratoye Miss Meto, nkambona ingendo zo mu ndege bitewe n'ukuntu amafi abagenda mu nzara bigatuma abakobwa batambara neza, nge ndumva nta kibazo kirimo. Kandi ubwo yaratanze igitekerezo cy'ukuntu twakubaka inzu. Amashi yanyariye. No at the time tuzi ko mu kigo bashobora gutegura umwana uvuga umuvugo yabonetse, ubwo n'umusinzi kurusha abandi. Reka tumwite Divine, kuko Divine nta rega kira gisimenti na muheta zasinda, ni mumune yimereye kuriya igihe kizagera. Umwana you are welcome sent yavugaze yasinze, murakoze amfite umuvugo nahimbiye byeri babyeyi imbyinira n'imbyeyi inshuti gusindisha ugasamara,
wasamara ikagusama byeri babyembyinira n'ibyayi. Thank you so much. It's your boy Kapi Rwanda. yiranga arakoze cyane ako ko mbona abantu bishyuye mfite itangazo hari icyuma cy'ikawa hano hari amazi hari fanta wemerewemo kimwe hari abantu baba bavanze hari abantu usanga ari imvange kabisa ese ukunda gusohokera Simba cyangwa ujya mu mujyi ngo ngenda avanze biterwa naho uri bugure ahagaze cyane cyane abashomeri nta gahunda bagira uri hano umushomeri se ko numva ari kumfasha yagiye gufata kofi ubuze agatabimenyere biragenda bite we ni ninjoro we ufata icyayi buriya hari ibintu nabonye ejo bundi kugira ngo ubashe kumera neza mu rukundo bisaba kuba uri seriye mu buryo butari seriye. Uzi uko abantu bateretana bahamagarana bakageza saa 7 z'ijoro ukajya kumva babuze ibyo bavugana ngo none se shungu buri gukora iki? Hari umuntu muzi uhinga ayo masaha? Hari akazi muzi ku buryo wa muntu rero utegesha amafaranga menshi aje nanga ngiye kumwakira kabisa yahombeye i Kigali ibi bintu mpora mbivuga ariko nzagera mbere kere yitwa Kireko yaraje ageze i Kigali anywe cy'ijana yanyweye icyayi cy'ijana anyarira 500 bora kantu hose ntabwo arazi ko tubarete bazishyuza urumva yahombye angahe 400. Ladies and gentlemen, put your hands together for Kireko. DJ ese uko mubyumvishe mwumvishe mvuga ngo nakuremo kuko ngiye kubazamure volume mumeze mutese yana ningiye wahombye ariko ibintu byambayeho nagaterera nzamba namwe icyayi cy'ijana ikibongo ngeri nahanyinyariye senyisa noneho nageze hari ikabuga amafaranga yanciranye no kwitike nakozeho noneho nerekana n'ikarita y'ishuri barabyanga nerekana n'iyinkingo barabyanga agataho mu nshimire papa wanjye niwe unyambika yajya kunyambika duhera ku ngofero yarambwiye ati mwana wanjye wambara ingofero nibijya bigucana uzajyaho no kushima mu mutwe ngo bakunyuze mu ijisho ariko uretse ko ntayamwumvira ntawe njya nyambara njye ngira ubwoba yuko azanambwira ngo njye nambara n'ipantaro zitagira imifuka nazambona uko nyikoramo ariko se ibyo bibaye yambwira ko nzakora n'amayunguyungu ariko nibyo binashobotse nankora mu mutana noneho uretse ko ntaza hari ndi umushakashatsi nkunda gukora ubushakashatsi kenshi cyane ubushakashatsi mazemo iminsi naje gusanga abagabo bangana na 30% n'abagore bangana na 40 byose iyo biteranyije ba 75% iyo bagiye gukaraba banyara muri douche sinzi impamvu giti anagura nkaha mu kwaha asa ni mu kwaha hano ndishimye cyane kuba ndi hano nega nsoma ibintu bya ka free zone abantu babafasha bakajyana muri stade nijoro inahi Kigali rero natwe ikibungo byagezeyo ibyo bintu mwe ntago mwabimenye ariko ibintu byatubayeho kuri Noheli ya 2020 biratangaye twaragiye baradufata mu masaha ya nimugoroba ewana abantu bazi ikibungo hari ahantu habirimbi munsi y'umuhanda niho twahure n'abapolisi barimo gufata abantu twawe n'imodoka duhita twirukira mwirimbi wasangaga umuntu yicaye inyuma y'umusara w'umuntu wapfuye 6 none hari umuntu twe turi kumwe twumva telefone irasonye ngo tuzarwubaka mu bitoroshye wa mugenga uzarwubaka warapfuye 6 dore ibicumi uwo munsi waragahoma munwa nanone ndishimye kuba ndi nahanahuye namwe ndishimye basi muze kumfasha muze kumpa agafoto uyu mugoroba nje nkereka gitifu bura muri bija Kagari asigaye abamita ikinzanina si ibyo gusa ndibuze no gupostinga ariko hari ibintu nabonye tujya dukora iyo dupostinga by'amakosa ariko tutabizi ugasanga ufite inshuti yawe ifite ubukwe ejo cyangwa ejo bundi ubipostinze uyu munsi uze kuba umushingiye mu buryo butemewe n'amategeko buri
noneho hari n'igihe aba ari inshuti yawe afite birthday ejo ugapostinga uyu munsi uzi ko umubyaje mbere y'igihe noneho buri postinze noneho birthday yabaye uyu munsi ukabipostinga ejo ewana buri ubukuyemo inda tayari nitwa Kireko Comedian. uriya mutipe ko yategesheje menshi akaba arangije vuba